Gice cya munani. Umugore wafashwe asambana. Yesu ajya ku musozi wa Elayono. Azinduka mu museke yongera kujya mu rusengero. Abantu bose baza ahari aricara abigisha. Abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafashe asambana. Bamuta hagati. Baramubwira bati: "Mwigisha, uyu mugore bamufashe asambana. Kandi Mose mu mategeko yabutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo. None uravuga ngo iki?" Ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega. Ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi. Bakomeje kumubaza, arunama karababwira ati: "Muri mudafite icyaha, aba ari ubanza kumutera ibuye." Yongera kunama yandika hasi. Nabo ngo babibone batyo, ibyaha byabo birabarega. Basohoka urusoro ngo uhereye ku basaza ukageza kuheruka. Hasigara Yesu wenyine na wa mugore wari uhagaze hagati. Yesu arunama karamubaza ati: "Wa mugore we, babandi bakuregaga bari, ntawaguciriyeho iteka?" Ati: "Nawe databuja." Yesu aramubwira ati: "Nanjye singuciraho iteka, genda n'ukongere gukora icyaha." Yesu ni umucyo w'isi. Yesu yongera kubabwira ati: "Ni njye mucyo w'isi. Unkurikira ntazagenda mu mwijima na hato, ahubwo azaba afite umucyo w'ubugingo." Abafarisayo baramubwira bati: "Cyoye, ko wihamya n'ibyo wihamije si iby'ukuri." Yesu arabasubiza ati: "Nubwo nihamya, ibyo nihamya ni iby'ukuri, kuko nzaho naturutse n'ahonge. Ariko mwebweho, nimuzaho naturutse cyangwa ahonge, muca urubanza nk'abantu. Ariko njyeweho, nta n'umwe ncira urubanza. Ariko naho naca urubanza, rwo naca aba ari urw'ukuri, kuko ntari njyenyine, ahubwo ndi kumwe na Data wantumye. Kandi no mu mategeko yanyu handitswe ngo iby'abantu babiri bahamya ni iby'ukuri. Ndihamya ubwanjye, na Data wantumye nawe arampamye." Baramubaza bati: "So ari hehe?" Yesu arabasubiza ati: "Nimunzi kandi na Data nimumuzi. Iyo mumenya na Data mamumuzi." Ayo magambo yababwiriye mu ruturiro ubwo yigishirizaga mu rusengero. Nyamara ntihagire umufata kuko igihe cye cyari kitarasohora. Ahanurira abantu ko bazapfana ibyaha. Nuko yongera kubabwira ati: "Ndagenda kandi muzancaka, nyamara muzapfana ibyaha byanyu. Aho njye nimubasha kujyayo." Abayuda barabazanya bati: "Mbese aziyahura, kuko avuze ati aho njye nimubasha kujyayo?" Arababwira ati: "Mwebwe mukomoka hasi, njyewe nkomoka hejuru. Mwebwe muri ab'iy'isi, ariko njye si ndi uw'iy'isi. Nicyo gitumye mbabwira yuko muzapfana ibyaha byanyu, kuko nimutizera ko ndi we muzapfana ibyaha byanyu." Baramubaza bati: "Urinde?" Yesu arabasubiza ati: "Ndi uwo nababwiye bwa mbere. Mfite byinshi byo kubavugaho mbacira urubanza, ariko uwantumye ni uw'ukuri, nanjye ibyo namwumvanye n'ibyo mbwira bari mu isi." Ariko bo ntibamenya yuko ababwiye se. Nuko Yesu arababwira ati: "Ubwo muzamanika umwana w'umuntu, nibwo bazamenya ko ndiwe, kandi ko ari ntacyo nkora ku bwanjye, ahubwo yuko uko Data yanyigishije ariko mvuga. Kandi uwantumye turi kumwe, ntiyansize njyenyine, kuko mpora nkora ibyo ashima." Avuze atyo abantu benshi baramwizera, abana ba Aburahamu nyakuri. Nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati: "Nimuguma mu ijambo ryanjye, muzaba abigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzaba batura." Baramusubiza bati: "Ko turi urubyaro rwa Aburahamu, akaba ari ntabwo twigeze na hato kuba imbata z'umuntu wese, none uvugiye iki ngo tuzabaturwa?" Yesu arabasubiza ati: "Ni ukuri, ni ukuri. Ndababwira yuko umuntu wese ukora ibyaha ari imbata y'ibyaha. Imbata niba mu rugo iteka, ahubwo mwene nyirarwo niwe urugumamo iteka. Nuko umwana n'aba batura, muzamubatuwe by'ukuri. Nzi yuko muri abuzukuruza ba Aburahamu, ariko murashaka kunyica, kuko ijambo ryanjye ridafite umwanya muri mwe. Njyeho ibyo nabonanye Data nibyo mvuga, kandi namwe nuko. Ibyo mwumvanye so nibyo mukora." Baramusubiza bati: "Aburahamu niwe Data." Yesu arababwira ati: "Iyo muba abana ba Aburahamu koko, muba mukora nk'uko Aburahamu yakoraga. Ariko none dore murashaka kunyica, kandi ndi umuntu ubabwiye iby'ukuri, ibyo numvise ku Mana. Nyamara Aburahamu we ntiyagize atyo. Ibyo mukora ni nk'ibyasu." Baramubwira bati: "Nituri ibibyaro, ahubwo dufite Data umwe, ari we Mana." Yesu arababwira ati: "Iyaba Imana yari so, muba munkunze, kuko naje nkomotse ku Mana, sinaje ku bwanjye, ahubwo niyo yantumye. Ni iki gituma mutamenya imvugo yanjye? Ni uko mutabasha kumva ijambo ryanjye. Mukomoka kuri so Satani, kandi ibyo so ararikira
nibyo namwe mushaka gukora. Uwo yahereye kera kose ari umwicanyi, kandi ntiyahagaze mu by'ukuri, kuko ukuri kutari muri we. Navuga ibinyoma, aravuga iby'ubwe kuko ari umunyabinyoma, kandi ni se w'ibinyoma. Ariko ngiye kuko mbabwira iby'ukuri, ntimunyizere. Ninde muri munshinja icyaha? Ko mvuga ukuri, ni iki gituma mutanyizera? Uw'Imana yumva amagambo y'Imana. Mwebwe igituma mutumva ni uko mutari ab'Imana. Abayuda baramusubiza bati, ntitwavuze neza yuko uri Umusamariya kandi ko ufite dayimoni? Yesu arabasubiza ati, simfite dayimoni, ahubwo nubaha Data, ariko mwe muransuzugura. Icyakora njye sinishakira icyubahiro, nyamara hariho ugishaka kandi niwe uca imanza. Ni ukuri ni ukuri ndababwira yuko umuntu niyumva ijambo ryanjye atazapfa iteka ryose. Abayuda baramusubiza bati, noneho tumenye ko ufite dayimoni. Aburahamu yarapfuye n'abahanuzi n'ubu, nawe ukavuga ngo umuntu niyumvira ijambo ryawe ntazapfa iteka ryose? Mbese uruta sogokuruza Aburahamu wapfuye n'abahanuzi bapfuye, wibwira kuri nde? Yesu arabasubiza ati, niba nihe icyubahiro, icyo cyubahiro ni icy'ubusa. Uwumpa icyubahiro ni Data, uwo muvuga ngo ni Imana yanyu. Nyamara nimumuzi, ariko njye ndamuzi, kandi navuga yuko ntamuzi, naba ndi umunyabinyoma nkamwe, ariko ndamuzi kandi nitondera ijambo rye. Aburahamu sekuruza wanyu yifujije cyane kureba umunsi wanjye, kandi awubonye aranezerwa. Abayuda baramubwira bati, kutaramara imyaka 50 Aburahamu wamubonye ute? Yesu arababwira ati, ni ukuri ni ukuri ndababwira yuko Aburahamu ataravuka ndiho. Nuko batora amabuye yo kumutera, ariko Yesu arihisha asohoka mu rusengero.